ntabwo mugiye guhubuza wowe ugiye gupikinga umuntu hariya umujyane mu bantu babiri umunyarwanda n'umunyamurenge bahuje ibintu byose pasonoliti indyo yewe n'inco nopikinga umuntu aranga ati turyame ntatangira gusinzira ndakubwira tunyare kuburira ese wakoresheje izindi ndwara jya kwirwana hose ni intwaro z'abaturanyi gusa na twaro nariifite bwiti nagendaga muri rurugoae umuryangominsi ufite bwiza ntazi bwiza niubuforodao ubwiza ni forode ugeze gusukishwa amafaranga ndatekereza n'umwana w'abantu byarasiyeye niba nzisha umwana aryarasiyeye niba ifaranga rikanga koko niba ari igifaranga ntabwo gikora ibintu byose ibyo ngibyo biheruka ku mwana w'imana nyuma yaho twara aryibo akumana ibara abantu barwanya igihugu bafite ikihe kibazo ese ubundi iyo birebye abona kino gihugu tukibaye bakiyobora hari umuntu abonye aba azahamurwanywa ngo ngo mugira ngo pozisiyo barahitamo baraza ngo babe bopozikise wewe ngiye ikintu ntibaze baba babona kino gihugu bakiyobora barabigakunda barajagaraye barajagaraye ntibaze kwiyunganiza nta bantu bafite bahagaze ni bashingira kugira ngo babone aho bavugira baragura utuwa kawe tw'abandi noneho baratuyoboye ariko turagora ntabwo zazamuka doci wo isuraiva bivuga ngo ceki mayikorofone twumve ceki mayikorofone nyabutanga bimeze bite ni gusaba cyane kibiteza rwereka zo kwidu cusi rayifu asandi cyane ariko ukomeje kwisodeka nisodeka nsanga ikibazo cyawe ntishyare kuba twarakuranye nkagira amahirwe yo kumenya ururimi rw'abandi bantu uje kuba umunyabyinshi ariko duhumye wahe duhumye byinshi kubwishyu w'abasinga wo ku ruhu rero bitangaje hariya kabisa cyangwa cy'umukobwa birwanyayo i kigali ese wakoresheje izihe ntwaro jya kwirwara hose ni intwaro z'abaturanyi gusa nta ntwara na rifite bwite ntagendaga muri uru rugo nyine edode birise bimaze kuba hajya nakwakiriye kwa kire nyaguhaye nyakire mani wakwenda kwa kire nyamukuru kuko ikibazo nyine cy'abakiriya batarabimena nakwakira noneho gisigaye gihari n'ikimwe ngo gusigaye witwanya witanga nikoli ngenditwanya witanga unike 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 ryavuye he uyu musore wacu uzi ngo ndi imigisha nange mbambyutse nitswaye imige ko bari kuwunyoshya muri iyi minsi bakora iminsi ufite ubwiza ntazi ubwiza ni ubuforodano jefu ubwiza ni forodi ubwiza ni ubwanjye bwizewe uri gucora ibiriho ndi kubigabanya ni ubucorano ariko hari ahantu hatari kugabanuka dode amatama yo ni utuntu twajya kuva umwana. ese kuki iyo uvuga ibyo ngibyo ntavuga aba yarakamvigira ko nibyo warugamije umeze neza shahameze neza kabisa ndashima ndetse kubona ngo baragushutse

ngo mu wabyemeye uy ati imbuga eh hey. hey, nago byashoboka cyane cyaneko uzima mu mm. mubikorashije nabonye kibazo cyavutse kare mm. kuri twita cyane cyane aho abantu bari kubwira abandi bati imbuga zanyuma muri kugurisha ni zo ziri kwifashishwa mu kurwanya kibazo ese ubundi iyo birebyo babona kino tukibaye bakiyobora bakiyoboraari umuntu abonye abaza rwanda ngo mugira ngo ngopoisio aaite mbaza ngo baba bopozikise we njyewe ikintu ntibaza baba babona kino gihugu bakiyobora bigakunze barajagaraye barajagaraye ntibaze kwiyo ntabantu bafite bahagaze n'aho bashingira kugira ngo babone aho bavugira baragura utuwa kawe tw'abandi noneho baratuyoboye ariko turagura ntabwo zazamuka twavutse wese baturiraho ntibahoshe bagiye gushaka imirimo y'amaboko tukivanga muri politiki ntibutse ko inshuti yawe magara imeze nka tuyi niwaho yivanze muri politiki nawe inshuti yawe njyewe ibya politiki Tukiraho. Mm? ozibikurikirana tukirho eh, ibintu azabishoborasamu azabishoborabsamunibamutora mm. kua umudepite mm. ni no ukuri ko imana zabishobora ingingo ashatu zimurengera ingingo mm. uh, mm. ya mbere mm. murengerasamu uh, after the hisprin ingingo yes. ya kabiri samu yarize. ingingo ya gatatu azaba ari gukora ibintu azi kandi akunda azikuba umudepiteabisanzwemo Ku umudepite ntago abizi ariko kuyobora arabizi

bashinze agaciro kitwa nyabutanga unike sho abantu bagenda banakora sabusikurayibe ese iriya unike niya yindi mpungwe bagushuka wowe ariko nawe atibyenge ibyo ni burage iyi nike nyine muntu wese ni inike sibyo kandi urabona ko ati ''viz'' zarabaye nyinshi uje iwuje ''tvisho tvisho'' ndavuga turiho noneho rero mpange unike nyabutanga reka ndebe bate munkwa unike isi wumvira ati ''visho yivuze iki'' tvisho ntabwo tuyikinguye ubanza mpange

ni izi mbogamizi maze guhura nazo kugeza ku kugezungu kuba natangira gukora kwikorana ntabwo ndamara igihe kinini ntabwo ndatangira guhura n'imbogamizi uretse ko nyine ari ibintu biba bigomba kuzabaho ariko ndateganya ko nizo nzahora nazo zizaba ari nkeya kuko bino bintu urumva na nimaze iminsi hari ukuntu mbirimo so ukuba nabitangira ku giti cyane rero ntabwo ntago ari ibintu nteganyaguhe n'ibibazo byinshi uwavuga ko watinze yababeshye ntabwo yababeshye watinjijwe n'ikirere umwana umuntu aba afite ibintu byinshi arwana nabyo hano hazaza cyane kabisa afite intambara uretse ko nta ubwoba yarinze paul iracyaturinda ariko nyine yarinze kagame iracyaturinda aya turi no mu minsi yo kwamamaza ariko ukabona bino bintu by'urwenya byanze gukora najya muri siti y'ugewe nta mu siti y'ureshya aca reka reka ntibyo mubigendereho yamwe

icyo kokoze ni ukuri uryambo yarayibaye ahita ari inshuti zawe se urazizi ntazizi pe nta nshuti yange yashobora igisirikare nkakubwira inshuti zanjye na se uri inshuti yange umwana wa mama bakubwira ngo jya mu gisirikare ukagenda wowe cyiza asubona nta kirasanira bwoha

tukiri aho ngaho nibutse akantu keje bundi kabaye nyabutanga ubutangiza kuri Nyabitanga yunike wanduranya ku musaza uhamagara umusaza ndavuga papa wawe uramupurakingi uramubwira ati papa ndatwite abantu benshi batunguwe no kwisanga papa wawe nta reakisiyo mbi abigezeho umubano wawe agiye mu kinyarwanda avangwa umubano wasoho vuga za nyica ni za mbabwi papa ntushuti yanjye magara pe nanashimira n'abantu bambwiye ko bamukunze mwarakoze cyane ariko ikindi ni ikintu mutazi kuri papa wanjye pope wanjye ntabwo ari wa muntu wabyuka mukemurane ibibazo kuri telefone atakureba ngo amugu kubitamo inshiza hato na hato ntabwo bishoboka buriya ntago hari agatego kandi nanjye ndabubuze inama uvumbuye agatego kugira ngo ansingire buronko ntayamara kwa nsingire azamubaye ati wayikuye ufite ikiyinda urushi ufite ikiyinda uruni bari gusanga urupapuro rwa rwanda ruraba rusa za rwanda ok byo ntabwo babyita ku rwanda

ni uko mbaho mvuye muri kamera mu jisho rya kamera ko tugubwira inguru nkako yegera mbaho hari arimo garanti sere wanjye ba mama baravukana ntitwabuga twagiye muri jya baje muri vakansi ukenyera ku buri se arakenyera ku buri ri ntabwo akenyera ku buri jya muri vakansi dufite umutante wajya kudukubita fo sanu uyu mutante agakunda kuturara hagati mu icyo gihe hari hari ubukwe muri famiye kuko undi wabaye ubukwe umurara mwese n'ubwigana ubugize uburyo serarangatumva ngo ubwire titante ntabwo kubitandamigatara ngo biturage ndashukika cyane eee uri ikirangahe nawe yari ku businkikirikirangahe we kera yego uri ubwo bubana yandusha bw'ubu bwinshi

we na ntabwo nabikoze cyane ariko ndi umwana nabikoraga byingihe se nyine nk'umuntu nk'ubu ngubu akambwira ati tante siya gukubise sitire njirazo ku munyarira eeeh tante wa wa nawe ukamanushye ku kandi agahita yongeraga wangubita ngo n'umwana nari igice ubwo ari we wenyine wabikorera ntari wenda ko wahindutse ku isaha y'isabiri na mirongo itatu n'itatu nibwo nagusubizaga ukimara kumutubiza ubu ntayemo akantu k'umutegondo akirengagiza ubu urabihakanye edode edode none senya nari igikubazanyi ku mbaga mizi zacanwe n'ibiki byose no kuba wagira ku mbana wa papa wawe nawe aho abantu batangazwa no kuba papa yasubiza kuriya nubwo dusubije ko wani kusubiza kuriya papa wanjye n'inshuti yanjye ni inshuti yanjye ariko bitakura ko ndi mu makosa ya kandi ikindi ntibazagire ngo papa wanjye yashyigikira ngo ntago natwise yego yamba hafi nk'umubyeyi ariko ibyo ntabwo byakuraho ibiganiro byimbitse bitari ibyo kuri telefone kandi mwese amufite ababyeyi iyo mugeze mu mwanya w'ibiganiro byimbitse muzu uko bigenda hari ukuntu bagira nacyo hari ukuntu bagiraga ukuntu tubaza bagira kano kanya rero yego yego uramutse wisanga yego irimo inda yego byagenda bite nta mubyara nyine nk'abamama ese yaba yashyizwemo nabi

ubwo ndavuga inso inso yabo irahura ubukungu baranganya wahitamo uri mwihitamo kumukoresha ikintu kujya mu bane kugira ngo tubane rero buriya niyo mwaba mureshya amuze amunganya n'ubukungu ntabwo ntabwo pasonaliti ziba zihura ndavuga njyewe ibihuje ikintu badahuje ni kimwe cyonyine umwe n'umunyarwanda undi ni umunyamurenga eee wavuga ijambo bwa mbere niyo twajyana ubwo rero kandi bose bate ni hantu muri buvuge bose bahagaze hariya ngo ngenge ndemo itemo wowe genda uvuge ngo ndapikinge uyu kandi bose bambaye umukara kugira ngo utaza kubirangura yambaye ibara nk'ubundi bose bambaye umukara yego uwo twaba twahuje niwe twajyana ntago mugiye guhuguza wowe ugiye gupikinga umuntu hariya umujyane mu bantu babiri umunyarwanda n'umunyamurenge bahuje ibintu byose pasonariti indi ni inzu no pikinga umunyamurenge uko ntabwo ubwo asembuye ku munyarwanda ntihasanga ni umusaza wawe hanjye ntazagarukane kandi ni umunyamurenge ntabwo nangeze ngo nibwo harimo abasaza bawe wowe natwe umunyamurenge n'undi munyarwanda nsanzu ari nka data wacu ntafasha hasi amasano y'intanda yazo imba bareke cyangwa hari ikintu banenga abanyarwanda sinani na kimwe ntige gusa ko nazanga dufitanye isano yego pe akosimwa umuntu nk'uko bakubwiye aho yavukiye wavukiye ku ruhu ariya aho yanavukiye ku ruhu ariko umama wanjye afite abavandimwe ku wanjye afite abavandimwe cyangwa umupapa we yaratembereye papa wanjye ni umugabo mu bagabo nta kidashoboka ntacyo unyaruta ushobora kuvuga iti nyamurenge muri jenzi haza abakobwa benshi muri merisi bagirango yabaye nimatera muri fawuzi aho yahoze abakobwa cyangwa yize muri fawuzi ntago ndi kukubwira inzu yamamagaye umwanya wange bawicaye mu yoboye indi ntacyo nabwira abanyarwanda ubonaho hari ikintu afite abwira abanyarwanda ntabwo yakibura twigarukeye kuri samba reva umusapotingi aho yatumye inagaragara mwagiye mu mujyi wa kigali cyangwa yagiye kubazwa bwa mbere

twiteza bugesera iyo ngiyo yego iyo twagiye noneho ingi siniya sigisi nagiye kwiga ku kindi kigo nagiye ku kindi kigo wenda hamusiga numva nagiye ku kindi kigo wenda hamusiga nyuma yaho turakomeza tubona inshuti twarakuranye twaraturanye mande isabune inshuti yange yo ku mutima twakinye n'iby'abana twakinye na twa duteyateri two muri pirimeri habaga amahugurwa yandi y'abana samu tukajyana muri babiri n'abandi bana babaga batoranyijwe pe nawe ngeze umwabaga muri babiri saa mpu n'uje muri karere ntambara zongera zirwanye aba ntebere muri saa mpu na kumwe baramvuhera saa mpu harafuye ivumbire igatuma cyangwa saa mpu kirafuhura saa rero n'ubwo kuntu reta abantu atwaye akuganiragaho nk'iminsi itatu bwakemwumva arambwa ati niko atari ko hari ikindi kintu atekereje nka turiya musore buriya nyine mbese yameshininga ku musozi cyangwa nta gasore

wabona byagarukiye ku mwamba ushaka ku mwamba saa moin akahagoboka ntibitatu byonyine sibyo biraharira icyambere ibishuko ntaringuyemo ibishuko nyine wagiye ubushakera saa moin akahagoboka urumva ari ukuntu aho tunywa amazi menshi nyine y'imvura ntabwo ibyo bishuko byigeze bimbaho ntabwo ibyo bishuko nta nikintu yakurinze rero woweya nyine ntabwo yatumaga abingeraho yarabibonaga abiza ariko akabitangirira urumva byarinze bingeraho biba byabaye

Gahanga Gahanga Subscribe kuri Haba ko bisshye ari naho biyshye ejourabyira bumbogoemonta nawari ukitubwira ibyacanombuskri nitanhaaho biiza ubundibintu bibahuamumutntahaembaga aba muri gosipo bambonye niba bazaza abanyamakuru ntabonye batangije n'intambara y'abanyamurenge ntambara natangije watangije intambara y'abanyamurenge imvuga ngo imwe ntago abantu bazi gucuranga n'ibiki byose eeehoya ariko ibintu byo gucuranga bimaze iminsi inshuti yawe ntabwo we ntusenga oya ntore se no gucuranga n'umusenyi bimaze kuba ikibazo kandi eeehocuranga n'umusenyi bimaze kuba ikibazo ntago ari ikibazo biriya ni ibyabo nyine ntago abantu bakorana barenze umwe ngo baburemo utuntu mutwe ngutwe

we nujye kubibara gutyo urasanga atari bye kuko muri ya sete samu yari ahari ngese ntari mpare ntari mpare kwamamaza samu nari mpare sete ntiyari ahari yego mpare sete ntiyari ahari yego yego ariko byanga ariko uruhare uriya abantu babiri ntaharwo uruheze ngaru ngwiyo nange ntarwo n'ikote nohese abahutije sete na samu wahitamo undi byaterwa n'igitumye babamutishamo wele joroba jasiti hitamo kuko ngewe kubwira nange nge kumesheni y'ingana wasanga

eo kuri siteji niho honyine abantu bihangana kuri siteji bisaba umutima ukomeye ntabwo ugiyeho na biriya umwana ajya kuri siteji hari abantu bakamutwika ni uko atari ko akazi bakora bro iyo ugiye kuri stage bakagutwika bisaba umutima ukomeye kwihangana kandi bikagusaba ukomeza nyine ugakomeza ibyo urimo mbese ni ukudacika intege seti rero kamere yiwe ukubihe utere umwana wa mwamu bimurambiye akubita buraga imwaka igende ariko samu iyo ugize umuporo samu yanayibabwira yabwate mwasetse sera agahita anigendera wowe samu we yahabwa seti yagenda hanyuma rero akantu ugiye gusorezaho urugero urashaje namweta gihetse n'imbaraga wumva wabaga akwiye kukubanziriza batarabikora hari kode rurashaje ngo udashaje urashaje ese warambye wowe hari kunze imyaka yawe ku buryo ucaje ushobora kunze imyaka yawe mbangukubwirege ntabwo nshaje buro urashaje ko ntashaje warongowe ntibitanga warongowe warongowe ariko imana ibirimo buro ntukize ikibazo ibyo ngibyo imana ibirimo cyane imana iri mu kurongo rwa kwawe se doje

mutwange harimo umugabo mwiza ukunda abantu wumvikana yego abaye asenga nabyo n'isawa kubera ko azaba ari umunyamurenge birumvikana ese uyunguyu undi amenya ukuntu twakomeje kandi umunyamurenge w'ubuherezi ku cyumba cy'uko wazaba umunyamurenge abumuki ku cyapa cy'amanyarwanda yego twakomeje wihangana ukunda abantu wihangana ukunda abantu usenga ikindi ca kubera ukuntu nyine mvuga amagambo menshi akaba atavuga ngizimana ngizimana nabona umugabo uri poze kabisa kuko mbonye umugabo uvuga nk'uko mvuga urwo rugo urwo rugo ndarwibazaho umutekano yacamo yahita ibaho ngo famiye ndenande yahita ibaho famiye ndenande yahita ibaho famiye famiye nyabutanga n'andi ni voli famiye famiye nyabutanga n'andi ni nyabutanga n'andi nyabutanga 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 Não vou ganhar, chacoz. Big bro. <laughs> Jaja. A Thank you, pa. Nakoma. The Choice Live.